Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, abwira abigishwa be ati, yaba mwarimunzi na data mwamumenya, icyakora kuva ubu muramuzi kandi mwaramubonye. Filipo niko kuguhita amubwira ati, nyagasani twereke so, biraba biduhagije. Yesu aramusubiza ati, Filipo we, n'iminsi yose tumaranye ukaba utanzi, wambonye abayabonye na data, ushobora ute kuvuga ngo twereke so? Rwose ntimwemera ko ndi muri data na data akaba muri njye? Amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo data uhora muri njye ni ukora imirimo ye. Nimwemere ko ndi muri data na data akaba muri njye, byibuze nimwemezwe n'ibyo nkora. Ndababwira ukuri koko, unyemera azakora imirimo nkora ndetse azakora n'ibitambutseho, kuko ngiye kwa data. Byongeye kandi, icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye nzagikora, kugira ngo data ahererwe ikuzo muri mwana. Nimugira icyo musaba mu izina ryanjye nzagikora. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Iyo muteze amatwi amasengesho yose tuvuga muri Kiliziya Gatolika, dufite uburyo tuyasoza tuvuga tuti, tubisabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu, cyangwa se nk'uko nabivuze mu isengesho ry'ikoraniro, wimubana mugategekana mu umwe bwa Roho Mutagatifu, uko ibihora bisimbura n'iteka. Tuba tuvuga nde? Yesu Kristo. Ni Yesu ubwe rero wabitwibwiriye. Nimugira icyo musaba mu izina ryanjye nzagikora. Ntabwo ari umuntu w'umuhanga bidasanzwe watwigishije kujya dukora biriya. Iyo isengesho tuvuze ryose muri Kiliziya Gatolika turisoresha Yesu Kristo, tuba twubahiriza ibyo ubwe yatwibwiriye mu ivanjiri tumaze kumva none. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri tuzirikana kuri uyu munsi ni iri jambo rya Filipo. Filipo yari yagendanye na Yesu, amuzi ingero n'ingendo, amwumva mu nyigisho atanga, amubona uburyo akora ibyo yakoraga byose, ariko akumva mu mutima we hari ahataragera. Kandi natwe niko tumeze. Ntituririmba se ngo umutima wanjye ntuzatuza na rimwe, taratura muri wowe. Uriya na Filipo yumvaga nyine ataratuza igihe ataratura mu Mana nyirizina. Na Mutagatifu Agustini nawe yarabivuze ati, imitima yacu nta gihe na kimwe izigera ituza itaratura mu Mana nyirizina. Uriya masengesho rero duvuga kenshi hari ayabihaye Imana tuvuga yitwa vepre, ayo ngayo nimugoroba cyangwa se rode na mu gitondo. Hari aho tujya dusaba Imana ngo nyagasani, haba gushakashaka kukubona n'abakubonye kugushaka nanone, kuko nyine wavuga ngo yashyikiriye Imana ubwo yaba abeshya ukuntu, kuko Imana nyine ni cya cyiza ushaka wagishyikira ntugihage, waba utarakibona ntutuze. Hari umuntu wabajije bati, buriya nugera mu ijuru uzumva ubuzima, wumva ubuzima bwo mu ijuru uzaba umeze bite? Ati, mu ijuru numva ari ahantu barya ibishyimbo bitetse neza bikoze umunyu, ukabirya ntubihage kandi nabyo ntibishire. Sinzi niba mwumva igitekerezo cye.
ni ukubona ikintu cyiza ukakibona mu ngano ihagije ariko kandi nawe ntugihage kuko iyo ushonje bakaguha amafunguro meza mu minota ibiri ukabura haze hari igihe ubusaba bukwishaje igihe uvuga uti Imana yanjye ubu ngubu koko kuki bisigaye sibyo mu ijuru rero na Imana yacu nyine tuzabana nayo niba nawe mwajyaga mubyibaza mutubera mu ijuru ntituzagera aho tukarambirwa oya ntituzarambirwa tuzatubayeho turi mu byiza bitazigera bishira kandi tutazigera duhaga tutazigera turambirwa umutima wacu rero ntuzatuza na rimwe utaratura mu Mana ngicyo cyo Filipo yavuze yavugiye twebwe twese mu ivanjiri uyu munsi kindi nababwira cyangwa nabasangiza ni somo rya mbere ry'uyu munsi nk'uko mwabyumvise Paulo yari arimo kwigisha abayahudi bene bawo abasangiye ubwoko bw'amaraso nuko ngo banga kumwumva banze kumwumva aravuga ati twigiriye mu banyamahanga icyo gihe rero nibwo inkuru nziza nibwo rwarumuri Kristo rumuri rw'amahanga rwacanywe rukavukira mu muryango w'abayahudi nibwo noneho Paulo yarufashe atangira gukongereza natwe twese tutari mu bwoko bw'abayahudi icyakoze ibyo ngibyo kwari ugushyira mu ngiro umugambi wa kera na kare w'Imana kuko Imana yari yarabibonye igihe ihamagara Aburahamu yaramuhamagaye aramubwira uti amahanga yose y'isi azaherwa umugisha muri wowe ariko ibyo ngibyo bigira urugero bikorwa Imana ibanza kubanza kugenda n'urubyaro rwa Aburahamu kubw'amaraso nyuma iza gukoresha intumwa zayo uwibanze inkingi ya mwamba muri zo akaba ari mutagatifu Paulo intumwa afata urwo rumuri ajya mu yandi mahanga yose isi nyine kurukongeza kugira ngo habashwe kuzuzwa iby'Imana yari yarasezeraniye Aburahamu somo rya mbere ry'uyu munsi rero riratubwira igihe umukiro Kristo yazaniye isi weguriwe amahanga yose watangiye gukwirakwizwa mu mahanga yose nta kuwupfusha ubusa rero kuko abayahudi twumvise bo bawupfushije ubusa mu by'ukuri bamugiriye ishyari bashatse ko izo nyigisho ngo atakomeza kuzigisha bakumva ko akwiye guceceka twebwe rero ntabwo dukwiye kwifuza ko hari uwaceceka oya ntabwo bikwiye ijambo ry'Imana ntihagire ikirisubiza inyuma ijambo ry'Imana ntiricecekwe ingoma y'Imana yogere hose ngibyo rero ibyo twazirikana cyo ngicyo nsorejeho cyuko none twumvise uburyo Kristo rumuri rw'amahanga yatashye amahanga yose nyine yarahewe umugisha mu mugambi wa kera na kare w'Imana yagize ubwo yatoraga umukurambere w'abemera bose Aburahamu icya kabiri ni ukuzirikana nyine ko umutima wacu utazatuza na rimwe utaratura muri nyagasani kandi ko igihe nabwo tuzamubona tuzamurangamira ntitumuhage kandi nawe ntagira hajya ikindi cya gatatu ni uko amasengesho yose tuvuga muri Kiliziya Gatolika dusoza dusaba mu izina rya Nyagasani Yesu Kristo kubera ko ari we ubwe wabyivugiye wabidusabye wabiduhayemo umurage nk'uko twabyumvise mu ivanjiri y'umunsi Nyagasani Yesu nabane namwe.